Ibibazo muze bino bintu uko ukora bidateye ikibazo cyane. Biteye ikibazo, njyewe n'imfura yanjye nakoze kugira ngo umugore mufate. Bana yanjye, bino bintu biracyagoranye cyane, inkongi nkomeje kuba nakwivira mu bintu byanjye. Muze none birakomeza bimeze nka Nawe nimba ariko. Biracyagoranye cyane. Hatugerageze twinjire mu bana. Turakora ibintu. Ibibazo mubyeyi byagenze bite n'ibintu biri hano? Uyu mubyeyi bamuvuga ngo ni umusambanyi agasambana, ariko ntitubyemere. None baramufasha uyu muganga yatanze uyu muti rwose, uyu muganga araregeye rwose. None se mubyeyi, turi kubona bagiye bafatanye kandi bari hano, nta mugore musanzwe mumuzi? Uyu mugore dusanzwe tumuzi, bamuvuga ko ari umusambanyi, yahoraga ari gusambana, ariko ntajyamye kwabonaga. Mbese nta musaza ko tumubona ashaje, yashatse akana kangana nka kuriya? Yewe, uriya ni umugore we. Hano umugore wiwe. Ariko musanzwe muzi ko asambana, cyangwa ni bwo bwa mbere mubashije kuba mwabibona? Ntabwo ari ubwa mbere, ariko ntabwo twari twamubonye, ubwo bwa mbere. Uyu musaza yari yararushe. Umusaza Uyu musaza yari yararushe rwose, yari yararushe, kuko urebye nta kuntu batavuze, ariko noneho uyu musaza yari yararushe. None uyu muntu watanze umuti, umva, yakoze imiti neza kabisa. Ese musanzwe muzi ko uriya mugore ari umusambanyi? Uyu ni umusaza, nanjye ni umugabo ndubatse. Nanjye najya kuwushaka kabisa, kuko uyu ni umuti muzima. Ese bafitanye abana bangahe? Aba ngaba bafitanye abana batatu. Uwa mbere yarapfuye, umugore we bafitanye abandi bana babiri. Uyu nguyu nyine urabona yazanye umwana mutoto rwose, yararushe, nta kuntu umva yizanira ubusore gusa. Yizaniraga ubusore gusa. Biracyagoranye. Ese wa mugabo we, kuki wajemo mu bagore w'abantu? Njyewe umugambi wo nta mugabo afite. Yakuwe na mugabo. Yego. None ubu Nuko mu kwishanisha ndamwisha amafaranga 55, arambwira ngo nze ngo tugere ngo umugabo ngo kararyamye. Nuko mu kuryama rero njyewe akanjye. Muri make yari umupfubuzi. Ni umupfubuzi njyewe, ariko ntabwo ndi umupfubuzi, ariko nari kugira ngo cyangwa unciture. Mana ya, watubwira ukuntu amakuru imeze? Amakuru, uyu mugore ni ikiraya, yarananiranye, bamuvugaga ntitubimenye. Bite bite? Mwiriwe. Mwiriwe muganga, mwiriwe neza. Ehe, nagiraga nkubwire. Ya gahunda ya wa muti wampaye yagize umumaro, ubu nabacakiye baracyafatanye. Yego. None rero nagiraga ngo ya mafaranga yari yasigaye uzaze nyaguhe, ariko ukambwira ukuntu bafatanuka, kuko ntabwo bakomeza kuba gutya. Yego, n'ubu ngubu abantu bateranye rwose, ubu bari mu karubanda. Mwaramutse kandi mwongeye kwirwa. Muzi ko tugomba kuba ibitambo byanyu kugira ngo tujye tubagira ahantu hirya no hino, kandi mpaka kugera buri gihe tugenda tubakorera ibintu byiza kandi bigiye bitandukanye. Nk'uko muri kutureba, twagiye tugeze ahantu hari mu cyaro gato, batubwiye ko hari umugore ndetse n'umugabo bagiye bafatirayo. Twari tuje twibereye mu bindi bintu, ariko tugize amahirwe cyangwa se ibindi bintu, nubwo ari ibyago, dusanga ari hano byabereye. Reka tugerageze tugirane cameraman, ndashaka kugira ngo twihute, kugira ngo twerekane bino bintu neza paka tubashe kuba twagira. Murabona ni ibintu mbese biranatangaje cyane, ko twakunze kujya ahantu henshi hagiye hatandukanye. Sinzi nimba ukuntu hano ibintu byose biraza kuba byagenda. Murabona hari abantu benshi cyane. Cameraman, mbabara tugerageze twihutane, tubashe kuba twagirana.